Ni mu isante. Ni mu isantere. Eh. None se wanyana y'imbwa, w'umuntu akugurisha amafaranga ntuyamuhe, uba wumva amafaranga y'umuntu yaraguye ngo yatware cyangwa bimeze bite? Ariko se mabere nyoko, ko numva wunyuka nabi, uranyuka nabi nkanya. Wanze kunyishyura 2500. Nindamuka ngufashe icyo yampa, naramuka ngufashe, turaza gusura wa musinzi. Duserere wambwa we. Senza mbwire ngo amafaranga yanjye ntayazampa. Indebera ya nyana y'imbwa yarimo imbwira ngo iri ku kabari, none ivuye guhinga. Nko wa musenzi. Iyo turuka. Ntabwo mbwiye ngo uvuye guhinga, ngo uri ku kabari. Ndebera se. Ntabwo mbyumva. None se nari kureka kujya kwihingira? Tukivugana. Nirirwa nirukanka imisozi. Tukivugana hituma amafaranga yanjye. Nta kindi kintu Ufite ayo mafaranga nta kindi ubundi? kintu uravuga, tumereze amafaranga yanjye. Umpamagaye kuri telefone bene kariya kageni. Ufite Umbwiye ngo uri he? amafaranga? Ntabwo umbwiye ngo uri he? Njye ngufitiye ideni. Ntabwo umbwiye ngo uri ku kabari, ntabwo umbwiye ngo uri ku kabari. Ubundi abantu nkamwe ni bamuzana nigenda. Ah, ntabwo uri buncike sha, ntabwo uri buncike. Ugomba kuzana Ariko wa amafaranga mugabo, 2500. Utabizana ntabwo uri buncike, ntabwo uri buncike wa musenzi. Urambeshya ngo uri ku kabari wowe. Ntabwo ngo umpe amafaranga yanjye, ngo ni amafaranga urimo, nta mafaranga yanjye urimo. Ese ntabwo ubona ko mfite isuka? Isuka se? Jye isuka ntabwo nyitinya. Urabona mvuye he mbere yo kumbaza mu magambo angana gutya ngo ndi Uvuye ku kabari? guhinga kandi umbeshye kuri ku kabari, utamaye amafaranga yanjye. Umva, iri cwanga ndarimena, umva. Yewe we. Sha, Ahubwo ibi ndabikuramo. ntabwo uri buncika We. musenzi. We, isuka nyikirazo tubona. Isuka nyikirazo tubona. Ugomba wa musenzi, ugomba kunyishyura. Isuka nyikirazo Ugomba tubona. kunyishyura, ugomba kunyishyura. Nyikirazo tubona. Ugomba kunyishyura, ugomba sha. Ntabwo Urabona koko wambasha wa musenzi. wishyuza amafaranga Urabona angana wambasha. gutyo. Imbwa nkawe wa musenzi, ariko ubundi Duterana duceke hasi n'ibyo ushaka. Ubundi igihe nawe turimo turafite, ndekure. Ubundi igihe nawe turimo turafite. Tumaze nyine nawe. Ntabwo mbyumva rwose, ntabwo unyishyuye amafaranga yanjye ibintu byahita Ahubwo birangira. ugende kana nigendere ku mahoro. Ugenda ujye Nta he? deni ngufitiye. Ntabwo uri buncike waraye. Wanditse nkigendera wa mugabo. Ugomba kunyishyura, uranyishyura. Abantu baga amahoro ntacyo atwaye. Amahoro ubwo se ari igihe nawe uwanga amahoro nini? Amafaranga nguhaye, amafaranga amaze Nawe amezi ugenda 5. noneho aho bigeze, sibyo? Eh. Urimo amafaranga angana ngo nk'uki, ubundi reka. Unyima amafaranga 2500 utayanyishyuye, ntabwo uri buncika musenzi. Ibintu uri kuzana se ni Ibintu atari so wabimereye he? Ibintu ngo nabiguhereye ejo urimo ugura inzoga Karori, ukanywa icupa rya mbere akagushirana, ukambwira ngo ningwire irindi, nkahita nguha amafaranga 2500. Ntabwo nayaguhaye. Abagabo bari bazanye. Abagabo bari bahari, abagabo barenze igihe nawe se naba uri umugabo nanjye None ndi se ko umugabo. wagira ngo ntabwo utekereza, uri kunyaka amafaranga jewe ndise ngo nkwishyurire minerval y'ishuri, eh? Minerval urampa yo nakugurije, iyo bya minerval Genda ndi iso. kureba uzayishyure so na nyoko. Ntayo nshaka iyo minerval Ndisi, yawe. ndisi. Musenzi, urampa amafaranga yanjye bitaraba nabi cyangwa twiteze abantu wa musenzi. Oya, ariko mwana, burana n'ibintu byo kwiteza abantu, buriya nuko uri kubizanamo n'akavuyo unaza nabi. Ariko ubundi mwana, hari unanambabaje, buramba barabonane kukunyuza. Ariko musenzi utamenyera. Bwana, ari kugushyiramo n'ishyi buriya. Utamenyera wa musenzi we. Urumva, bwana, ari kugushyiramo n'ishyi. Ushyiramo ishyi gute? Ugomba kumpa amafaranga, utayampa turakizwa n'ubuyobozi cyangwa ntabwo nta n'impamvu y'ubuyobozi wagira ngo ubwo buza hano. Wagira ngo uri muri ya nzara Urampa bitaga amafaranga Rusagayura. yanjye, urampa amafaranga yanjye. Wishyuza Wambwiye imbwa cyane. itakigurira icupa umuntu Nkawe nguriza amafaranga, wondusha amafaranga. Ariko noneho nyumvira inyana y'imbwara. Jye niviriye Urusha amafaranga agiye jye niviriye mu murima guhinga. Ubundi imbwa nkawe Wirirwa wibunza mu muhanda, imbwa nkawe wabuze imvura. itabasha kwishyura 2000, ubwo uziyubakira n'inzu koko? Uzaguma None mu bukode wowe. Uri imbwa, uri Ubundi imbwa, uri nguriza imbwa. amafaranga nkawe wondusha amafaranga se kujya unguriza? Umva noneho ndagashya. Eh? Njye nkuguriza Wirirwa 2000. wibunza mu muhanda. Ahubwo se- Jye niviriye gukora, turi guruka. Uvuye gukora, uvuye Ugashaka gukora. kunigira mu muhanda ngo None se nimwishyure. ahubwo wowe usigaje no gukora mu mifuka y'abantu wa musenzi. Ari njye nawe si ubwo kwegura gukora mu mifuka y'abantu Ni wowe. None se nimba utabasha kwishyura ibihumbi Twari bibiri umuntu n'atanu, watujujubije mu mudugudu yiba, kumbi ni wowe. Yumvira ino mbwa none igiye kunshinza ubusambo gute gute? Umva mwana, witonde. Uranyishyura. Witonde. Uranyishyura. Wakomeje kundakaza. Wakomeje kundakaza. Ndakurakaza mpaka ndi ahubwo nunazana ubugoryi itara ndarimena wa musenzi. Reba itara, ubwo se itara uri Ya, kuvuga ya, ni ya, irihe? ya, ya, ntabwo Eh? uri buncike, ntabwo uri buncike man. Wowe wirirwa wibuza mu muhanda, nta mirimo ugira. Umuntu aba yiviriye guhinga, uri kujya Uvuye kumwitambika. guhinga, uvuye guhinga, uvuye guhinga, ariko wariya yanjye imbaraga urimo ukoresha Yesu, n'ayanjye wari wa nakubajije. musenzi. Njye nakubajije, njye ndi so ngo nkwishyure minerval. Imbwa noneho nyumvira ibintu irimo izana. Nyishyura amafaranga yanjye, ibyo byo kuba wiso nta kintu uri bumbwire, uranyishyura amafaranga yanjye. Umva mwana, utongera kumenyera. Uranyishyura. Urukumva, utongera Uranyishyura. kumenyera. Uranyishyura man, uranyishyura. Ibintu byo kuzana ngo uzajya urya amafaranga y'abantu udakora amafaranga, jya ushaka amafaranga yawe, petit frère. Wowe jya ukora, kura amaboko mu mufuka ukore. Kwirirwa wirukanka mu muhanda wabaye nk'imbwa y'agasozi, wagira ngo izo mbwa zo mu kigunda. Njye ndakora, ikigaragaza ko nkora Wirirwa nuko wirukanka nakugurije, imisozi. narakugurije. Yesu, wanguzaga None se nakugurije ayo igihe wakoreshaga natoyera? Eh? Nakugurije ayo natoyera. Wasanga ari nawe wakoze mu mufuka. Eh, ntacyo nimba nane Wari wakoze mu mufuka. yari ari mu Kandi mufuka ntabwo wanjye. ari jye wanayahawe, wowe wayo wanyibeshye. Nyaguha nayakuye mu mufuka wanjye. Wanyibeshye, ntabwo ari jye wahaye amafaranga. Wowe uranywa ugashirirwa. Ahubwo Bakwishyurira. ahubwo mpereza agasuka kanyina nitahira jewe. Isuka ntayo uri butore, ntayo uri butore ino Wa suka. mugabo we wande. Ntayo uri buncikane. Waretse nkijyanira iyi Ugomba suka kubanza yanjye. ukanyishyura amafaranga mbega ubugabo busigaye ari ubu bwa walayi. Rekura isuka. Nuko Nawe. musigaye mubayeho sha. Nyine rekura isuka nigende. Iyi suka igifate, ariko Navaho nanayigukubita, rekura. Nani wancikana kwanza? Rekura. Ino suka ntayo uri bujyane. Ugomba kumpa amafaranga Rekura yayisha. isuka, man. Ugomba kumpa amafaranga Rekura isuka. yayisha. Ugomba kumpa amafaranga yayisha. Rekura isuka. Ugomba kumpa amafaranga yayisha. Rekura isuka. Ugomba kumpa amafaranga yanjye. Rekura isuka. Urampa amafaranga yanjye. Oya, rekura iyo suka. Isuka se? Rekura isuka nigende. Mpa amafaranga yanjye nanjye. Eh? Mpa amafaranga yanjye nanjye. Ujya kwifata nk'ingwate se, ngo ufite ideni? Ingwate? None wowe n'isuka ndabafata, noneho ntabwo ndi bufate isuka yonyine. We, Urumva, ntabwo uri buncike. Rekura Ntabwo uri isuka. buncike sha. Ntabwo uri buncike sha. Ntabwo uri buncike. Kandi ayigukubita. Ntabwo uri nushaka kuyinkubita. Kandi ayigukubita. Nushaka kuyinkubita. Kandi ayigukubita jewe. Nushaka kuyinkubita. Kandi Nushaka ayigukubita kuyinkubita. jewe. Nushaka kuyinkubita sha. Rekura isuka. 2000 byanjye, urama 2000 byanjye wa muse. Kandi ari amafaranga. wowe, niwe nayahaye amafaranga yanjye, ugomba kuyansubiza. Wowe ndeka nigendere wa. Ujyahe? Ujyahe? Urava hano mpaye amafaranga. Ariko ubundi najya nayiruka cyane. Urayama, urayama. Ndaka amafaranga kandi Urayama. ubundi zawe. Urayama. Amafaranga kandi. Urayama. Ndaka amafaranga kandi. Urayama, urayama. Ndaka amafaranga kandi nawe ujya nkufite Urama amafaranga. amafaranga 2500 wa musenzi we, imbwa nkawe. Ye baba we. Urayama. Utangiye no kwishyira hasi. Urayama. Kandi wagwigida wibwiye ngo warusije ingufu jewe. Wibwiye ngo warusije ingufu jewe. None se ujya wiga ko wazirishije wa musenzi? Warusije ingufu jewe. Uretse urusatsi uhagaze, hari ikindi ufite wa musenzi? Mbese umusatsi wanjye uhuriye he no guhagarara numva uri kuvuga? Urayama wa musenzi. Wambesiriwe. Zana amafaranga, urazana amafaranga, zana Ubwo amafaranga. ubu ngubu udakora kwirukanka mu muhanda ngo urashaka Urayama. amafaranga Urayama. bakwiye kwikorera. Ndakura amasenzi, ndakura amasenzi. Amafaranga agiye Ntaho uri buce wa musenzi. Uri gushaka agenda nta uri bubona, sibyo? Ntaho uri buce. Ayo mafaranga uri gushaka agenda. Ntaho uri buce. Mpa amafaranga yanjye, mpa amafaranga yanjye. Nimutayampa, umva, ntabwo uri bundengane ahangaha. Uri gusemeka nk'igifi kiri mu mazi. Ubundi nkawe ubundi. Ura ndekura musenzi. Garuka. Ndekura. Garuka hano. Ndekura. Ariko urabona umuntu akubita. Ndekura, mpa amafaranga yanjye cyangwa dukizwe n'abayobozi ba musenzi. Kugira ngo urande urande. Musenzi, urampa amafaranga amafaranga. mu gihorihori ariko. Urampa amafaranga. Ndakugigira. Urampa Ibyo wigira byose. Urampa amafaranga, urampa. Ibyo wigira rwose. Urampa amafaranga. Ngiye nagukubita. None ujye Yewe uri kwitata hano. Umusanze. Ku manyoko. Umurandiga wa musenzi, umurandiga, ndekura musenzi. Karitasi. Ukababwirwa bugenda bwishyura mu Njye mudugudu. umva, ntabwo uri buncike. Bakagenda gatobagura amazu y'abantu. Buncike musenzi. Cye baba kwe. Wanditse wa mugabo. Umva, ntabwo uri buncike, ubu ndagufite. Oya sha, ufite Baka abayobozi. Ufite nde? Tugorana n'imikino. Ndekura, ndekura, ndekura twumvikane, ndekura twumvikane, ndekura twumvikane, ndekura twumvikane. Kubigira intambara, kubigira intambara. Reka kura twumvikane. Kubigira intambara, Njyewe, kubigira intambara. Basi ingofero yanjye, basi ingofero yanjye, ingofero yanjye. Ingofero yayo. Ingofero yanjye. Nayo nguha. Ingofero yanjye. Nayo nguha. Dore ukuntu ibintu bimeze rero, amafaranga. Kwana nayifite ahubwo. Kugira ngo Man, noneho bigiye kurangira ni ebaba we, n'ingofero yanjye urayitwaye man, n'ingofero yanjye neza birangiye uyitwaye man. Ako ingabo. Ntayitwara se, ntayitwara, ntayitwara. N'ingofero yanjye urayitwaye ku hejuru Ntayitwara, y'amafaranga yanjye igenda ayitwara. hejuru y'2500. Ahubwo ntaragutwara n'izo nkweto. Urengejeho n'ingofero. Ntaragutwara Yababa, n'ingofero, n'izo yababa, nkweto. yababa, aka ni agasuzuguro Ahubwo dukuremo rwose. izo Aka ni nkweto. agasuzuguro, ntabwo byumvikana. Umva sha, Man, ugomba kuma Bata kuki utaranyishyura? Ntarakwishyura. Wirirwa ugira Ntarakwishyura. ibyangwe gutyo, wagenda gutyo. Ariko noneho nyumvira iyi mbwa nayo nanone mwishyura se we nguri Iyi imideli. mbwa ni so na so wayo. Ngende mbere n'amafaranga. Noneho nyumvira, ni ukuri kw'Imana. Humvira iki? Humvira iki? Mwishyura amafaranga. Amafaranga ngenda guhaye hashize icyumweru kimwe. Muri manga ubundi nawe none. Angahe? 10,000 byose bro, harimo injerekani 5 z'amazi, harimo ubukode, harimo akawunga, harimo None se umuceri. 10,000 Ntabwo tukijya 10,000. hejuru yuko nkuguriza amafaranga ntuyanyishyure. None Uri se muzima? Dore impamvu ntakwishyura rero. Yewe, Dore nanjye iyi impamvu. mbwa narayigurije, yanze kunyishyura. We, Wampaye amafaranga witonde. ndayiguriza, none yanze Witonde yanze nakuhoye. kunyishyura, yanze kunyishyura. Hanyuma None se njye ngenda kwishyura kukuguriza n'ubu birahurira he? Nimba nakugugiye, nigeze nkubwira ngo ugende ugurize uyu nguyu? None se nimba warangurije akanyambura, none akabona nanjye n'ahantu hanze. none se ugenda kwishyura None nkwereke? ibyo birahurira he? Birahurira he? Nyishyura kuko sinigeze muguriza. Nkwishyure, nanjye nyishyure. Ngenda nta deni ngufitiye. Twumvikane. None se ibyo nguyu yewe se yanjye. kwishyure, mwishyura yawe. Ahubwo mwene isuka yanjye 10,000 muri igenda 10,000. Nanjye nanyishyure, nanjye nanyishyure. Yewe isuka Ubundi zakurimanga, ubundi Hanyuma zakurimanga. angahe? Hanyuma amafaranga 2500. Yampaye inka Yesu we. Nayame, nayame. 10,000 sindakwishyuza gutyo, 2000 kamwe 2500 twere 2500 Nta se. n'ubwenge wowe ugira ahubwo. Uwo We nta arayama, bwenge arayama. ugira. Ntaguha. Ngewe menshi kutarayampa. Menshi se? None se wumva nayuzuza gute? Narayabona. Utekereza Narayabona. Byumvikane. Utekereza nk'iki? 10,000 ntabinyishyura ngo uri kwishyuza 2500. 2500 nose si menshi? 2500 ni amafaranga menshi, ahubwo aranyishyura. Hanyuma Aranyishyura. 10,000 ni make, 10,000 ni 10,000 ni make. Nyine nanyishyure, nanjye mwishyure. Ntabwo umuntu w'umugabo nkawe Mwishyura Wewe nkwe. wewe Mwishyura nkwe. Wewe ari kuba umuntu w'umugabo. Ngende umuntu Gusa ariko iyo w'umugabo. mureba, Ndi umuntu w'umugabo. umuntu w'umugabo. Itonde, ngende umugabo kuko narakugurije Oya. ino mbwa. Ntuze se urayampa, nintuze urayampa. Wowe wenda nakurebye ejo muri duhuye, mbona kuba umuntu w'umugabo, ariko kubera kino gice cy'inyuma kirimo ubusa, nta kintu kirimo. Ako none Ni igikoma. Abanza yishyure. Imbwa yambaye, reba n'ingofero yanjye yarayitwaye. Ingofero iguza angahe? Narayitwaye. Ingofero nayiguze 8,000. Narayitwaye. Ingofero. Hanyuma yagutwariye he? Ingofero yanjye nayiguze 8,000. Nako byose Mwishyure, ntabwo uri buncike, ntabwo uri buncike, ntabwo uri buncike. Njye Ntabwo uri buncike, ntabwo uri Witonde, witonde, bro. Ntabwo uri buncike, ntabwo numva uburyo. Amafuti nk'utu ngutu ndeba byawe n'ungu ntibindeba. Ndakwishyura. Uranyishyura? Ndakwishyura mwese. Agasura kamwe. Nanjye nanyishyura mbone kumwishyura. Njyewe wigeze umbaza aho ndibakura? None se jyewe nguriza uyu nguyu, nigeze mbaza aho yakuye? Ibyo n'ibindi yanyishyura rero. Ese nk'aburi wo mukubira mukubitira afuniye mu mutwe ari kubigira. Irafuni se genda. Nari ngiye kuyiguca None njyarye umwoto. nakwiguza ahubwo mani ingofero yanjye musenze. Ingofero yanjye yakoreye amafaranga njyewe. Musenze. Banza unyishyure. Mwishyure iki? Unyishyure amafaranga. Ariko none iki akakagabura? Witonde, ndetse n'ingofero. Akagabo niwe katishyura. Uje ute wa musenzi? Nje kuyikwishyuza. Ubundi uje gute? Nje kukwishyuza. Nanjye nanyishyura, mwishyura noneho. Hanyuma se Nta ko nje mafaranga kwishyuza? mfite. Njye kwishyuza nguyu. Uje kunyishyuza? Nje kwishyuza wowe. Nanjye ndimo ndishyuza uyu nguyu. Urangiza Nanyishyura se? ndakwishyura. Wabanza ukanyishyura. Njye nayerekare Kugira ngo nkubaza ngende so ngo nkwishyurire minerval y'ishuri. Nanjye nakubwiye ngo nyishyura Ariko si ibyo amafaranga wowe. nakugurije urimo Wowe kuguriza. wowe. Wanyishyuye amagambo urimo nayo. Amafaranga njye nta mafaranga mfite, ariko dore ukuntu bigiye kugenda: umugabo nampa amafaranga yanjye, nanjye Ariko mwana, mwishyura. reka nkubwize nuko Urumva? njyewe n'umwana njyewe n'umwana unesheje njyewe, sibyo? Ubundi unesheje umwana nipfire mu murima. Undi ni 10, andi asigara. Nanjye nzagushakira. Witonde nawe. None se Witonde nawe. Uyanshakira. Witonde, nzayagushakira, nzayagushakira. Niba nipfire mu murima, umuntu w'umugabo nk'uyu imbwa ndetse akanahamagara nipfire guhinga. Nushaka urumva se muri mayobo ntibindeba, ngiye yanishyura amafaranga yanjye. Nanjye nta amafaranga, nta amafaranga yanjye. Zanjye kurukana ntuzi naho byaturutse. Dupfikiwe gutya tukadupfikiwe. Amafaranga. Njye ntabwo nshaka naho bigeze, sibyo? Naho bigeze, ugeze nshaka no guhangana nawe. Njye nashaka nyishe ahubwo nawe. Aho mwanya ni ibyo bintu byanyu mugende muri Ugura amafaranga ngiye no kongera. Nabanza nyishyure kandi nta amafaranga yawe nawe nta Uriza none ujya no kunywa. Ariko ubundi uravuga ngo urimo 10,000, ngiye ngurimo 10,000. Uyu mutwe wose kurimo ubusa gusa, wowe mutwe urimo gusa, nta n'ikintu. Wowe wowe uri iki? Wowe Banza uri iki? unyishyure sha, ibyo byungu imiti Jewe yanyu ugira. nabanze nanjye nyishyure mbone ngo kwishyura. Nta niyo uzanabona. Yebaba yebaba, ntabwo uri buncike utampaye ingofero yanjye. Bro, wanyishyuye ko wanyishyuye. Mwishyure. Wanyishyuye. Mwishyure, mfashe umugabo tumukubite, mwishyure. Tumukubite se? Ngiye ko Munkubite se? Ubwenge bwuzuye. None se wowe mu kuwa mbere urabyuka ngo ninkwishyure, kuwa kabiri ngo ninkwishyure, kuwa gatatu ngo ninkwishyure, ubundi wowe wishyuza ideni ritarangiye? None waranyishyuye ko wagiranze kurangira nkaba ndimo nkwishyuza kabiri. None se nyine nanjye nicyo nibaza: ubundi wowe ubyukira iwanjye, aho duhuriye mu nzira ukanyishyura, twahurira ku kabari ukanyishyura, ariko ngo amafaranga se wowe ubundi uhora wishyuza ntabwo agira irangiriro? Nyine nibyo nakubaza, wanyishyuye ukarara kwirangirwa. Mwishyure, mwishyure. Wishyura nyine. Uyu mugabo nanyishyura nanjye ndakwishyura. Se wenda kwishyuza ngo uwo mugabo. Natanyishyura. Wenda kwishyuza Natanyishyura uyu mugabo. Natanyishyura. Wewe n'umugabo murahura, ngiye nimba nkwishyuza nkuguriza ntabwo yari ahari. None se njye waruteze amaramuko? None se amafaranga Ujya y'abandi kuzamara. Amafaranga y'abandi sinayakugurije, urayazana. Icyo kibazo. Urayazana, urayazana. Ayabari se kunyara kugura icyo Urayazana, ukaguza 25? Urayazana. Ubundi bwumva byuzuye. Eh. Andi washyize he? Andi nayashyize he nyine? Amafaranga Sha, 10,000 yanjye ntabwo urabishyura, none uri kwishyuza 25. 25, 25 se ni make? Ntabwo ari make Ariko ko ugereranyije noneho- n'icumi ndimo. 10 ari se make cyane. 10 se, ngaho 7,500 mba ngusigayemo. Amafaranga ni udufaranga duke cyane kurusha 25 byanjye nagurishije imbwa yanze. Udufaranga, ubwo uravuze ngo 10,000 ngo ni make. None se ngaho Wongera kunkoraho. None uragira ngo ubigenze? Nkumvira, nkumvira. Niba warariye ideni. Nyishyure, ngiye sura abakorana birandeba. Mwishyure. Wayiba wagenda ukayakorera, si bindeba ko Njye ngiye ko nakubwiye unyishyura. Nakubwiye ikintu gishoboka. Kihe Kano gishoboka? kagabo nikayama We nakuvana. Ndaguha amafaranga Ubundi yawe. uruzi, ubundi ugira ubwonko bwawe buruzi. None se ndaguhaye, nkuye hehe? Kandi kuko hano inyuma hari igiti kimwe Ayo kitagira manje ubwonko. n'ibindi. Ariko Wowe we utongera kukosereza. Wewe N'ingofero yanjye ntabwo urayimpa, kandi n'amafaranga yanjye ntabwo urayampa. Weke ingofero. Ayo guhase njye wampaye yanjye. Ayawe se ndayaguha, ndayaguha. Amafaranga amaze ukwezi, amafaranga amaze ukwezi uko Ukwezi yumva. se ubu ntabwo nyarimo, amaze umwaka. Uyarimo. Moto iri Kumbura ibihemu. Oya, ntabwo ndi bihemu, ariko ntabwo ndi bihemu. Hanyuma nimba amafaranga umuntu waguze akamara umwaka utari bihemu ni bihemu kurusha kano kagabo se. Kunkoraho. Ni bihemu kurusha kano Ibyo kagabo. nakubwiye ngo winkoraho. Njye nyine wowe. Noneho rero Ntihongere no waje kunyitabaza. kunyishyuza umunsi utariwo. Njyewe nafashe Utariwo umunsi se? wanjye nza kwishyuza uyu nguyu, nawe Hari umunsi uzi wo kwishyurizaho? nawe uzashaka Wowe nyine hari nawe umunsi uzi wo kwishyurizwaho? None se urumva Umunsi ndawushyizeho. nawe ukanyishyura? Uyu munsi ndawushyizeho. Ntabwo bishoboka. Kigwa, None se urumva, banza ureke nshaka amafaranga yawe. Ndeka ndeka iki? Wampa amafaranga yanjye. None se- Cyadutse urutwe ruke. None se igihe ujyo wanuka byose Ufite umutwe utagomba tuvuze ari imodoka. Njyewe amafaranga yawe. Ndemera ko nyakuri. Ah, turahurira mu nzu. None wayanyishyuye, ntabyemera, wayanyishyuye. Nakubwiye ngo mfashe. Ubuse umwanya. Ngufashe se? Njyewe ndimo nyakuguriza. Nutamfashe Yigeze aguza? Nanjye ntawe nzaguha. Ngufashe. Ibyo uzakora byose ntawe nzaguha. Ariko ideni ry'abandi bemera ko Uzayama rifite. wowe. Ideni ry'abandi Ideni ry'abandi wemera ko ufite ideni? Njyewe se ngufite ideni? Ay, baba, uracyahakana. Tongera kumirika. Uracyahakana kano kagabo Naho karimo bigeze. karangiza amafaranga ngo 10,000 byakushyira. Ntabwo ntubyemera. Mwishyura ntese? Nyishyura ute? Barankomye. Niba barankomye nanjye Naguhondagura igihe yamye ntakura. Urabona ndi ikimuga? Jewe urabona ndi ikimuga sha? Utari ikimuga, Jewe urabona ndi ntabwo ikimuga. bikora kuko Jewe ntakwishyuza. nta unyishyuza. Agusha. Kunyishyuza iki? Nyine Amafaranga Utugabo tw'imbwa ubundi nk'utu ngutu. Wowe kandi wowe unimbagura iki se? Nanjye ntabwo naguhereza. We, utamufata mu ijosi. Nanjye ntabwo naguhereza. Nyishyura rero, nishyura amafaranga. Wese wanyishyuye inkweto 15, ipantaro y'umunani n'umupira wa 7, utaranyishyurira 10,000 None byanjye. nyumvira kino kigabo. None se niba narigura Kigabo imyenda Yesu naswaye. imyenda yanjye kuyibarira ni Ibara se ntabwo yaguze amafaranga? Utangiye amafaranga yawe Nyirindemo. None kuki yari igihe unyambaye? Nimba nariguze yawe wakaba warayambaye nawe ntabwo Warajya uranguza, urigura imyenda, wanyishyuye amafaranga yanjye. Nishyura njye? Iki kigabo nikinyishyura nanjye ndakwishyura. Ko se ubundi wugira mu mutwe hazima? Nimba nkubwiye ngo nyishyura, ukabaza umugabo nkwishyura, unguriza, twari turi kumwe. Mwunguriza none se warayampaye ngo nyakoreshe? Narayakoresheje rero ntaragaruka. None uyu nguyu naranamugurije yanze kunyishyura. Niba ushaka ko nkwishyura rero nakubwiye ngo ufashe. Hanyuma ibyo birahurira he? None ibyo Ariko birahurira he? bagufasha iki? None ibyo birahurira? Aragufasha Njye se? nanyishyura nanjye ako mana. Ntabwo watekereza kabiri ngo Aho ubike bigeze, amafaranga. aho bigeze mumaze no kunshyushya umutwe. Tugushyushya umutwe Njye utaranyishyura? ikintu cya nyuma nkubwiye. Ntacya urambwira icya Njyewe nyuma se? hasigaye, Icya mbere cyo wakimbwiye cya Umugabo nanyishyure amafaranga nkwishyure. Niba atari ibyo ngibyo, Umuntu aba avuye yanze umuntu aba kunyishyura avuye kwishakira- n'ingofero yanjye arayitwaye. kwishakira umurima, Ngiye kuhacika nyine. atetereramo uturayi. Ugiye kuducika. Nako ntabwo Ucika, mbacika. ucika. Ntabwo kugenda. Banza unyishyure amafaranga yanjye. Ishyura amafaranga y'abandi wowe. Amafaranga Ishyura amafaranga y'abandi y'abandi. Nawe nyishyura. Njye nta Wowe deni. ngiye wanyishyuye. Nta deni umfitiye. Njye nta deni Wanyishyuye ngufitiye. amafaranga yanjye bitirayo. Duhuriye mu nzu mbese dore nkubaze. Umwanya wanjye umagaritse se uraza kuwunyishyura? Umwanya wawe Nibyo ahubwo bikubwira rero ngo wanyishyura, utanyishyura. Museveni. Wanyishyura. Kandi urakubitwa. Nanjye uranyishyura. Kandi urakubitwa. Nanjye uranyishyura. Kandi urakubitwa. Wanyishyuye ko? Urakubitwa. Ntabwo nkwishyura. Urakubitwa. Wanyishyuye. None ukora icyo Wowe ushaka. kandi urakubitwa kandi. Iyindi unkubita. Uko wanyishyuye. Indi unkubita. Urakubitwa. Uremera kunyishyura cyangwa uremera kunyishyura? Mwese uko muri hano n'abafunga mubaseze. Yampaye nka rero. Uremera kunyishyura? Uremera kunyishyura? Wowe ufunga abandi. Ariko nk'aka ngaka kagabwa. Ntabwo ndi bubishyure. Uremera kunyishyura? Umva, ntabwo ndi bubishyure noneho. Turi babiri se cyangwa ni njyewe bwije? Ntabwo uri butwi cyangwa ntabwo uri Njyewe butwi. waranyishyura. Wamereje. Subira hariya hirya, guma mu murongo wawe wa mugina. Guma mu murongo wawe wishyure. Kari kujya he? Ntaho ujya, sha, umva. Nyishyura, nyishyura. Turakutanangira. Mundanangira. Ahubwo iyi mikandara, Ahubwo uko iyi bimeze. mikandara Rekura, iraza kurwanya n'amaguru rekura, wawe. rekura umukandara. Rekura, rekura, Reka Museveni. ndarabe gusa. Ubundi Murazana. wanyishyura ariko. Ninde mwishyura? Wowe mwishyura se? Unyishyura nyine yose. Nta mafaranga ndi buguhe nanjye kano kagabo kataranyishyura. Ariko sha nakubwiye ngo kino gice. Wakora muri muzima. None se urutwe rwawe wowe urabona rwuzuye? Wowe uretse ibyo bisatsi byuzuye wa musenzi. Iby'ibisatsi. Ibisatsi. Ndakura musenzi. Uri kwita? Ndakura, ndakura, ndakura. Uri kwita sana? Ndakura, ndakura, Uri kwita ndakura. sana? Ndakura musenzi. Uri kwita sana wa mujinga. Banza reka banza nyishyure. We, tonde nawe utonde. Noneho. Tonde nawe. Ariko sha. Aha. Ugira ubwenge bwiza. Wowe mwe mufite imitwe mibi mwebwe mwese mibi. Ayo, wowe ufite mwiza se w'umuntu ateka mu isombe uba bro wabanje ukanyishyura. Ngomba nkubwire mwana. Njye urasubiye nkunda abantu bamenyere mu bakinga, sibyo? Nkunda abantu bamenyere. Ubundi kino gihe Noneho ugomba kutwishyura noneho. Ndekura nyoko. Ugomba kutwishyura. Nanjye banze kunyishyura. Ibyo kuba mwese ngiye kuba bakwishyura bivuze ngo utazanyishyura. None se kwishyura nkuye he? Akuye mu mufuka cyangwa ukore. Mu mufuka. Yirande. Mu mufuka. Ariko umuntu araza kukwishyuza ku mata no mu ijosi. None se nawe ufata mu arimo aramenyera. Murekure mwana, Gutaza kunyishyuza. Murekure aho akumana, ubundi reka nkwereke. Imbere nahereye. Wonekeje n'igi. Fata bifata 2500. None se ubundi wambwa Fata 3500. Ngaho nawe mwishyure. No kumfatira mu. Mwishyure wambwa. Nta. Mwishyure. Nafata nanjye Mwishyure. mbonye. Ariko sha. Nakunda kuba 2 nanjye ndayanywa. Ubwo busa njye sinabwo nafata. Ntabwo Ubwo busa njye wafata. nafata. 10,000 uramu 2,000. Ngaho biva nimba nibi bibiri byanze nkashyiraho ya sengi sukuyanga. Ariko sha, wowe nigira ubwenge. Wowe ndakubwira ngo umpe 10,000 ngo urampe 2500. Aya sengi sani yari no kumpaza. None se reka nkubaze, reka nkubaze. Noneho. Reka Urangije nkubaze. amafaranga yanjye yuzuye. Ngaho nawe reba, ngaho nawe Ndeba, reba. ndeba, ndeba. None naho bigeze. Reba, Sibyo? reba, None naho bigeze. Ndeba, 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 ikimba Uno mugabo nkuma singuye nkwishyuza ngo wamuhagaritse. ngo ndebe, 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 ndebe. Singiye isuka ye, singiye inkoni ye. Hejuru y'10,000 byanjye ngo ndebe. Hejuru y'10,000 ngo ndebe, ndeba, ndeba, Cyangwa 10,000, ukanjye 10,000. nayakoraho. Buriya unayakora. Kuki unyishyuye? Yewe, we. Wabishyuye. Noneho Ntabwo reka nanayabike, none wa musenze ndaza kuyanywera yose. Urumva, musenze? Uyabike, Ndaza kuyanywera yose maze ndebe. Witonde, Uyabike. None igisigaye? Wanyishyura kigabo. Igisigaye ni Igisigaye ni ingofero yanjye, nigende noneho. Igisigaye ndarakwica wowe. Wanyishyura. Uri kwisaza. Yeee, umva man, yewe naguha amafaranga urayanga, nimba wayanze ro ntandi buguha. Akosha wowe wanyishyura ubundi. Reka ingande kure ngo amafaranga yawe. Nozi kuri mukuru w'amatelefone, kuri mukuru w'amatelefone yawe, kuri mukuru w'amatelefone yawe. Nimba uyanze nta ndi buguhe, umva, nta ndi buguhe. Ngande kure nyagwe yose, ndekure nyagwe, ariko ndekere ndende telefone. We muri ko ari kuvuga ukuri man, ari kuvuga ukuri, muri kuvuga ukuri noneho. Urabizi neza ko ari bwa nta muri turasereye. Wewe muri kura kwishyura, sibyo? N'ingofero yanjye nkwereke. Tukuretse ngo wishyure ku manyoko, none nawe uri kuzana ibintu by'ibisatura yanjye. Sha, ubundi kano kagabo karumva karusha ibinka mwana. Ariko sha, urusha ibinka wowe. Mbere wa mbere Urusha wanyishyura ibinka. nkigenda. Mundekure mbere kayo. Sha, mbere wa wanzegereje mu muhanda ufunga amayira ahubwo umutwe noneho. Sha, wowe. Mundekure mbere. Wanyishyuye nkigenda. Mundekure mbere kayo. Tukureka se ubundi. Mundekure mbere kayo. Bakureka vanamo umukandara. Wanyishyuye. Mundekure umukandara. Wanyishyuye. Mundekure mbere kayo. Vanamo umukandara, vanamo umukandara. Iyi telefone iyo ndayijyana. Telefone yanjye ntabwo noze na telefone urayijyana. Uyajyana se 10,000? Twara umukandara akuyu. We, fata umukandara we. Aku none. Umukandara wawe. Ibyo ndabijyana, uzayibona yambaye. Amafaranga. Hano, hano. Uzabona niyo yambaye. Bari gufata amana, amafata imiryono ibyo byose ufite kira mu mufuka. Nose mujyane Bika ibyo bintu n'umukandara, mwana. mujyane na Zana telefone. amafaranga yano yose. Akumandera. Zana amafaranga. Mwagire n'impuhwe basi. Impuhwe zikisha Mama. Ibintu wigize ngo uzankombe. Amafaranga, amafaranga y'Imana. Ngaho ujyana se. Njye nta muntu ujya Ngaho ujyana izo 2000 man, ariko nanjye sex. Nako ntayo nagwa yose. Kanzengereje kandi. Warebye neza ko nasigaranye eshanu. Amafaranga asigaye. Warebye neza. Amafaranga asigaye. Abo se man. Ubundi wamusatse neza mwana, wamusatse neza. Man, none n'utwadusigaye baratujyanye. Wamusatse neza. Ubwo se ntabwo byumvikana. Abo 2005. Fata mwana, fata amafaranga mwana. Ntabwo byumvikana. Zana usenge zamugenda. Ariko none. Zana usenge None takashira. sinori wamaye 2. Fata, fata mwana. Nta bintu by'impuhwe. Byose Nta bintu by'impuhwe. Muzake neza mwana, ureko nta n'ikindi kirasigaranye. Ye baba Muzake neza, ureko nta we. kintu. Twanamutwaye inkweto ariko turakibabarira. Mureke, mureke. Twigendere. Man, ye baba we. Fata n'agakoni mwana, fata Ngiye agakoni. rwose, ngiye no kukugurira. Yego, mwana. Uramuhigiye cyane. Ariko man, nta na segisa musigiye y'umusururu man. Sha man, mugire man, mungire neza.